Rwashorwa nk'umurundi nshingwa zigoboka ku nkomere, ndi inkaka igisimba gisa n'umuntu. Umugabo useka abahungu barwahanagaza rero n'ubutumwa abahinzi bakubana ubukono muri bene ngabo. Ibishengo bya bihugu bya Setsoza bigagwa n'iruti. Ijwi amahanga rwakinisha ingabo agahindura intabare sinagatinda kwitaba nica baguma niyereka abagabo. Bigaragaza intwaro rukabisha rwa Mutagisha ubukono bashimye imyato. Utarukamenya mvana umuheto w'impamvu n'amwe n'ubwo rw'ishyamba nutse kugira ngo kitanajya muramurwanira ishyaka. Ibihindu bashabisha bajya uringana n'ibimfizi y'inzovu. Niruvugiza myabikundo bamvura umwama batare abari mu tero batanaho ni ngo batumira ngo gusenga bajya kusendera urubibi mbonye ko rubanda rwanga mwiza sinagambura nkomeza inkindi na bari kuri zivuze ndayivuna. Ituma buno rushinga ataruka bikara mu rugani mukuru mw'imirenge imbere imurugano ngo turatabaye. Nzakiranye n'umukinzi bashyize mu ngiro zo kwa bene imbaga sinatuma ageze imbavu hasi z'imbabazi amahanga zigenda ku isoro rusanze ndasana. Ubwo nagiye impaka n'umukinzi ratungukanye ingabo y'isuri musandariza hejuru tunatabaye imbunda ndayiboneza ngo intanage intambara kugera ku mubiri. Ati namenye ko ingabo y'umutame n'uwakogotse ntimukingura umutima, ntimuturuko n'ibitugu, ntimuturuko n'imbaraga, mwese ni mu butwari yitabaye igihamo makuru. Kuko bamaze kumenya urwangano rwabo rw'impangaramyandurika gutuma umuhera kwitariza umurera ingabo haheranye amabara ntibanyanagiza n'imyenge injubi igaragara aho ngaho isegura umusego n'imikoro byaturutse ko bijya kumurya bazatanga ingabo y'abahinga umusego rumaze kurushinga mu inzara inzigo y'ibijahura nyanyaruko. Uwo ngabo ntabukana mu mpinga uramba ageze nyamwine babiri garandirimba abasaza bampa bose abashuri baze bampa impundu nzamwerangabira mpaga umutware w'umuryango indaje bisembuje mpango cya se tutayigwaga n'iruti narwo gutsinda amagihugu.